mwese shuti wakunzi mukurikiye gahunda za BTN TV aho muri hirya no hino hatandukanye bari mu majyepfo amajyaruguru abari burasirazuba namwe abari mu burengerazuba mbifurize gukomeza kugubwa neza cyane by'umwihariko abari hano mu mujyi wa Kigali namwe tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza uko mukomeza kugenda muhaha muronka ariko munibuke yuko ushobora guhaha mu byo hashye cyangwa se mu kazi wakoze ugasambucuye na COVID-19 buri wese rero akwiye gukomeza kuzirikana amabwiriza yo kwirinda kugira ngo ntabe ari wowe cyangwa se ntabe arundu wari wese ushobora kuba yaba intandaro yo gukurura icyorezo cya COVID-19 ikindi murabona tumaze iminsi hariho gahunda yo gukingira ni byiza ko iki gikorwa mu Rwanda kuri ubu ngubu cyamaze gutangira hari amagambo amwe namwe yabagenda bahubisa yuko uru rukingo rufite ingaruka ariko nkeka ko kuri uyu munsi wa gatatu kuba mumaze kubona bamaze gukingirwa guhera kuwa gatanu kuri Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel yarakingiwe ariko benshi mu buhamya batanga nuko bavuga ko ntangaruka uru rukingo rufite so ubwo rero dutangira kino kiganiro ubwo butumwa byari byiza yuko mutanga kugira ngo dutangire ariko tunazirikana yuko COVID-19 igihari ndiba rushimwe biho iki Kevin Christian ni nge tugiye kubana nkuko mwabikurikiye ku mbuga nkoranyambaga zacu dukoresha na BTN TV twabibararikiye ko ku isaha ya saa 12 kugeza ku isaha ya saa 1 turi buze kuba turi mu kiganiro kiri buze kugaruka kuri byinshi bitandukanye ariko turebera hamwe uburyo buriho bwo gufasha mu kunoza amasezerano aba yagiranywe na bamwe mu basanzwe baharanira cyangwa se bapiganira amasoko ya leta ndetse n'ababa bashinzwe gukurikirana iyubahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa ryayo masezerano hagati y'uwayatanze ndetse n'uwayakiriye ugiye kuyakomeza ariko by'umwihariko tureba ku kintu gikunze kugarukwaho cyane cya ruswa ikunze kuvugwa mu myubakire mu bikorwa remezo by'umwihariko no mu masoko ya leta turibuze kwibanda ku kintu kijyanye n'uburyo noneho leta yashyizeho uburyo bwo gupiganira amasoko biciye ku ikoranabuhanga bigaragara yuko kizaba igisubizo cyo kuba cyakemura kino kibazo ariko mu buhamya bwa benshi bagenda bavuga yuko n'ubundi usanga hakirimo imbogamizi turibuze kubirebera hamwe rero byose turaza kubigarukaho muri kino kiganiro ntabwo ndi njyenyine muri studio ndi kumwe n'abatumirwa turi kumwe n'umuryango mpuzamahanga ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda turi kumwe n'uwaje ayihagarariye mu ndimi z'amahanga ni executive director ni Apollinaire Mupiganyi mbahaye ikaze kuri BTN murakoze Kevin mwadutumiye yego turi kumwe kandi nkuko mubibona n'umuyobozi w'urugaga rw'abenjeniyeri hano mu Rwanda benshi mwarimuzi yuko abo benjeniyeri batagira ahantu bahura cyangwa se badafite urwo rugaga ariko turi buze kumenya no gusobanukirwa byinshi by'abo ba enjeniyeri hano mu Rwanda kuko murabumva ko nibo basanzwe bapiganira ayo masoko namwe tubahaye ikaze kuri BTN TV murakoze cyane hanyuma turigiye kurebera hamwe ikintu kijyanye na integrity pact muri magambo arambuye ubwo turibuze no kubigarukaho mu kinyarwanda kijyanye n'uburyo umuntu ashobora kuba hajyaho uburyo bwiza cyangwa se bunoze bwo kugira ngo habeho iyubahirizwa ry'amasezerano abayabaye hagati y'uwatanze isoko ndetse n'uwarihawe kugira ngo rya soko cyangwa se cya kintu yapiganiraga kize kuba cyajya mu bikorwa koko cyakorwa tubibona kenshi hirya no hino mu maraporo agiye atandukanye yaba Transparency International n'ishami ry'u Rwanda bajya baduha raporo yaba umugenzuzi mukuru w'imari ya Tena we yajya atanga raporo ugasanga ari ibikorwa byinshi bya leta byadindiye by'ibikorwa remezo kandi amafaranga bavuga yuko ahari turi buze kurebera hamwe niki gishobora kuba cyabitera hanyuma ndagira ngo ntangirire kuri Kazawadi ndagira ngo mutubwire nari mvuze ngo ni urugaga rw'abenjeniyeri cyangwa se rwabubatse hano mu Rwanda ndagira ngo ugire uko ubitubwiraho ndetse unatubwire no ku munsi mpuzamahanga washyizweho w'abenjeniyeri ku itariki enye z'ukwezi kwa gatatu murakoze cyane abakurikiye televiziyo BTN ariko nagira ngo mbanze nkosore ntabwo ari nge muyobozi w'urugaga rw'aba engineers mu Rwanda yego ubu ngubu mpagarariye komisiyo ishinzwe kurwanya ruswa ku rugaga rw'isi rw'aba engineers umunsi w'itariki enye rero washyizweho guhera
mu mwaka ushize wemezwa yuko ari umunsi uzaharirwa abayenjeniyeri bose bo ku isi mu gusuzuma imikorere n'imitunganyirize y'uwo mwuga mu gushyira imbere cyangwa mu gushyira mu bikorwa sustainable development goals. Ubwo rero uwo munsi washyizweho mu mwaka ushize bwa mbere nibwo wizihijwe itariki enye z'ukwa kane. Yego. N'uyu mwaka n'ubwa kabiri uza kuba wizihijwe nk'uko rero bisabwa na UNESCO ndetse bikanasabwa n'urugaga rw'abayenjeniyeri ku isi. Bavuga yuko byaba byiza iyo tariki ari yo gusubiza amaso inyuma ndetse no kureba ibiri imbere mu kazi k'ubuyenjeniyeri ibyo bakora uburyo babikoramo ndetse n'uruhare rwabo mu gushyira mu bikorwa sustainable development goals. Ubwo rero ni muri urwo rwego urugaga rw'abayenjeniyeri mu Rwanda rufatanyije na Transparency Rwanda kuko dufitanye imikoranire yo gushyira mu bikorwa ubuvugizi bwo kurwanya ruswa ndetse no kureba uburyo abayenjeniyeri bakora imirimo yabo bashinzwe neza. Twahisemo rero muri aya matariki kuri iyi tariki yuko tugira ibiganiro byo kuganira cyane cyane mu kureba imirimo y'abayenjeniyeri ihurira he na ruswa, ese byakosorwa bite ibitanoze ndetse nibigenda neza tukaboneraho no kubishima cyane ko hari abayenjeniyeri bakora neza inshingano zabo kandi bagakora n'inshingano zabo nk'abaturage b'igihugu mu bikorwa byose by'iterambere. Uyu rero ni umwanya w'urugaga rw'abayenjeniyeri ku isi Afurika no mu Rwanda rushaka kwifuriza ikorane kurushaho kuno imikorere yabo mu mirimo abayenjeniyeri bashinzwe kandi bakurikirana yuko uruhare rwabo rudasigara inyuma mu iterambere ry'igihugu na sosiyete muri rusange. Muri make rero ni ibyo ngibyo, ni cyo gikorwa kinini itariki enye, ubundi ni itariki enye ariko abayenjeniyeri bose basabwa muri uku kwezi kwa gatatu kwisuzuma no gusubira inyuma no kureba imikorere yabo mu iterambere ry'ikinyagihumbi. Murakoze cyane. Warubikomojeho gatoya uvuga uti uburyo imirimo y'abayenjeniyeri ishobora kuba yahuriramo na ruswa ikaba yaba imbogamizi cyangwa se inzitizi. Mu minsi ishize nkeka ko ni igihe gitoya gishize Transparency Rwanda ishyize hanze raporo igaragaza ubusesenguzi n'ubucukumbuzi yagiye ikora muri sekiteri zitandukanye, ruswa byagaragaye yuko yazamutse. Yaragarutse ku kintu kijyanye na ruswa uburyo ishobora kuba yaba intambamyi cyangwa se imbogamizi mu kuzuza inshingano z'aba ba injeniyeri. Mubona hari ahantu abayenjeniyeri bajya bahuriramo nayo? Murakoze. Reka nongere nanjye nshimire BTN waduhaye uyu mwanya kugira ngo dushobore kuganira kuri insanganyamatsiko. Nifuriza n'ibihe cyangwa se ukwezi kwiza, ntabwo navuga ngo umunsi mwiza. Abayenjeniyeri bo mu Rwanda by'umwihariko no ku isi hose bazirikana koko umwihariko w'uyu mwuga wabo ujyanye no gufasha abantu batandukanye, ingeri zitandukanye, biba mu gihugu cyacu no ku isi, mu bijyanye n'ibikorwa remezo, cyane cyane bashyira mu bikorwa ibyo bize. Ngira ngo twagaruka inyuma gato mbere yuko ngera ku kibazo mwari mumbajije. Ubundi abayenjeniyeri ni abahanga, ni abahanga bifashishwa cyane cyane mu bikorwa remezo byihariye. Abayenjeniyeri ni ijambo rigari, ariko ngira ngo muri iki kiganiro ngira ngo tubaza kwibanda cyane cyane ku bikorwa dukenera cyane mu gihugu cyacu, harimo ibikorwa remezo. Iyo tuvuze ibikorwa remezo harimo kubaka inyubako za leta, imihanda, yewe n'abakora mu bijyanye n'amashanyarazi. Engineer ni ijambo rigari, ngira ngo ntekereza ko n'abari muri urwo rugaga bareba ibyo byiciro byose bitandukanye. Aho rero niho hantu muri uwo mwuga cyane cyane mu bikorwa leta ikeneramo ubuhanga bw'abayenjeniyeri, niho leta ishyira amafaranga menshi cyane. Bigakorwa rero biciye mu itangwa ry'amasoko ya leta. Amasoko ya leta rero ni kimwe mu cyiciro kinini cyane
leta icishamo amafaranga agira ngo nakwifashisha imibare ku rwego rw'isi kuri rw'isi duhereye ku bushakashatsi bwa banki y'isi igaragaza ko byibuza triliyoni 9.5 buri mwaka bitangwa na za leta biciye mu masoko ya leta ibyo bijya kungana hafi ibyo bijya kungana hafi na 12 hagati ya 12 na 20 y'umusaruro mbumbe w'ibihugu duhereye ku Rwanda turabona ko amasoko ya leta duhere ku nanone ku mibare yashyizwe hagaragara na banki y'igihugu na ministeri y'imari mu gihugu cyacu hafi miliyari imwe n'igice z'amadolari zaciye mu mitangire y'amasoko ya leta nanone iyo tugiye kugereranya dusanga hafi 13% y'umusaruro mbumbe w'igihugu uca mu mitangire y'amasoko ya leta ayo masoko ya leta ari gusanga kenshi nkuko natanye mbivuga higanjemo ibikorwa remezo mu busesenguzi nanone mu rwego rw'imibare hari isesengura Transparency International Rwanda ikora buri mwaka cyane cyane twibanda ku masoko ya leta cyangwa se twibanda ku ikoreshwa ry'ingengo y'imari mu turere dusesengura mu raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta bitugaragarira ko iyo tukoze isesengura tukareba dusanga hejuru ya 50% y'amasoko atangwa mu rwego rw'uturere aza yihariye ajyanye n'ibikorwa remezo nanone twareba twifashije raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta amakosa abona cyane cyane mu bijyanye no mu mitangire y'amasoko ya leta cyangwa se kutakoresha neza ingengo y'imari hafi miliyari 227 zirengaho gatoya zagaragajwe n'umugenzuzi w'imari ya leta ko zagaragayemo zitakoreshwe ku buryo bunoze aho hakazamo cyane cyane imirimo amasezerano yadindiye amasezerano yadindiye byinshi bijyanye n'ibikorwa remezo ayatawe imitungo cyangwa se ibikorwa remezo byubatswe ntibishyirwe mu bikorwa ibyo byose rero byo bitugaragariza nuko nibyo koko nkuko twatangiye tubivuga amasoko cyangwa se ibikorwa remezo ni igikorwa cyangwa se ni icyiciro cy'ubukungu cyangwa se gifasha iterambere ry'igihugu muri rusange kifata ingengo y'imari nini ikindi kugira ngo nasorezaho nuko nkuko tubizi imiterere y'ubukungu bw'ibihugu cyane cyane mu bihugu bikishaka kwikura mu bukene usanga ubushobozi bwinshi ari leta ibufite usanga rero ayo masoko nanone ba rwiyemezamirimo ba injeniyeri n'abandi bafatanya ibikorwa ba leta cyane cyane abikorera usanga ariho barwanira muri iyo ngengo y'imari hafi ya 12-13% kuko nabigaragaje by'umusaruro mbumbe w'igihugu ni amafaranga menshi cyane iyo rero iyo na umugati ari muto abawushaka kusangira ari benshi niho haza niho haba isibaniro umunyembaraga ugasanga niwe ushoboye gutwara igice kinini niho haza muri ya ruswa mwakomojeho usanga muri ibikorwa remezo by'umwihariko mu masoko ya leta hagaragaramo ibyo byuho bya ruswa ariko ibyo byuho bya ruswa muri ayo masoko ntabwo byoroshye kubona twifashisha cyane cyane by'umwihariko izi raporo zikorwa n'umugenzuzi w'imari ya leta naho iriya raporo mwarimukomojeho ishyirwa ahagaragara na Transparency International yo nireba ubwoko bwa ruswa ntoya itangwa cyane cyane umuntu ashaka serivisi zimwe muri izo ruswa zishobora gushamikira kuri ibyo bikorwa remezo kuri amasoko ya leta manini ariko cyane ku buryo buciriritse noneho wa muturage muto ushaka gukora igikorwa remezo akadindirizwa serivisi mu bijyanye n'imyubakire ngira ngo dukunze kuvugwaho kubaka mu kajagari ugasanga umukuru w'umudugudu ushinzwe umutekano ku kagari cyangwa se umukuru w'akagari bafunze amaso cyangwa se basabye umuturage gutanga akamizo ruswa niyo yagaragaye yazamutse ariko mu bijyanye n'amasoko ya leta n'ibikorwa remezo muri rusange imibare nta mibare ihari twakwifashisha 100% gusa ishusho tugaragarizwa n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta n'ubundi bushakashatsi bukorwa ku rwego rw'isi buratugaragariza ko ruswa iri muri biriya byiciro muri biriya rwego iri ku rwego hejuru kandi ifite ingaruka nini cyane mu kudindiza iterambere ry'igihugu kugira ngo nkuko twatubonye iyo mibare nari mbahaye hejuru ya 127
zirimo ibikorwa amasezerano atararangiye zirimo ibikorwa byadindiye zirimo ibikorwa bataye urumva ko igihugu kiba gihomba byinshi cyane cyane ko harimo n'amafaranga amwe bwemeza birimo aba yarabonye za avance akabita akagenda akajya kwikoreshereza mu nyunguze bwite ya murakoze cyane Trezor araza kudufasha ndabona nimero yamaze kwishyiraho hari abatangiye kwihamagara no kwiherezaho ubutumwa turaje turabaho umwanya tubitabe ndagira ngo mbaze bwana Papiasi yaragarutse kuri iyo raporo ariko turabizi neza ko gahunda ya yo gupiganira amasoko biciye ku ikoranabuhanga yaje bavuga yuko hari bimwe mu byo igiye gukemura birimo n'icyo kintu cyo kuba hari ruzwa ijya itangwa cyangwa se ijya yaka ndagira ngo utugereranyirize cyangwa se uduhishusho ya mbere yano yipiganwa biciye ku ikoranabuhanga ndetse na nyuma yaho niba mubona hari cyahindutse ese ho mubona kugeza kuri ubu ngubu hari abakinanizwa hari abapiganira isoko agaheruka ripiganira ashyiramo dosiye akumva ngo ryaratanzwe byararangiye bihagaze gute kugeza ubu ngubu muri iryo soko umuntu atamenya aho ribera naho n'uburyo ndeshobora kuba ryagaragara biba bimeze bite urakoze cyane mu byukuri ruswa ntushobora kuyikira kuyikiza ukoma uruhande rumwe kugira ngo ukome kuri ruswa ugomba gukoma kuri bose bafite aho bahurira na cya kindi urwanyamo ruswa yego ibikorwa remezo rero bikorwa n'abanyarwanda hari bamwe babigiramo uruhare cyane gusumba abandi ariko nkuko mubizi kugira ngo iki iruswa yitwe ruswa ibifite uwayitanze ifite n'uwayihawe kandi byose bikorwa mu ibanga niyo bavuze imibare ahariho hose usanga atari ya mibare yo wavuga ngo urayemera ijana ku ijana kubera yuko iyo ubirebye neza isuzuma ryabyo babaniseguye bakavuga bati twakoresheje ibi twagize gutya twagize gutya ntabwo mu byukuri ruswa ifatwa cyangwa bafatirwa mu cyuho ko bafashe tanze ruswa ugereranije n'ubuzima bw'abantu babamo nkeka yuko biba ari bikeya cyane gusumba yego iyabaye ariko nkuko narimbitangiye nuko iyo ruswa cyane cyane mu bikorwa remezo ibiyikurura cyane navuga ko ari ibintu bitatu icya mbere ni amategeko abahari mu kubahiriza ya mategeko ugasanga ntabwo bihawe agaciro cyane ni ukuvuga ababirimo bose birengagiza ko amategeko atubahirizwa cyangwa amabwiriza kandi bakageraho bakabihindura nk'aho bisanzwe ibi ngibi bigaragarira no muri raporo y'umugenzuzi mukuru wa leta aho ushobora gusanga hejuru ya 30% bakubwira ngo non-compliance urumva nako handi hejuru ya 50% ni ukuvuga ngo aba yasuzumye akareba ngo amabwiriza ahari yuko ibintu bikwiriye kugenda processes na procedure bikurikizwa ariko yasuzuma agasanga yubahirijwe ku kigero kuko nk'urugero yavugaga ko ngira ngo ni 50% na kangahe ku ijana kuri financial matters ariko mu bindi bisigaye bitari financial yo biri munsi kurushaho ibyo yubahirizwa ugasanga rero iyo ibyo bikomeza biba ntihagire igikorwa abantu barabimenyera bakabona nta nicyo bitwaye ikindi cya kabiri ntabwo wanavugana none ibyo byose ko biba byatewe n'abantu babikoze nkana bagambirije gukora ruswa yego niyo mpamvu haba hasabwa n'isuzuma ese abari muri ya mirimo abafite za nshingano barahuguwe bafite ubujijuke n'ubumenyi mu gushyira mu bikorwa bya bintu uko bikwiriye nabyo rero bigaragaramo yuko bamwe cyane cyane nko mu bikorwa remezo muri bya bintu bisaba ubumenyi bwinshi ibyo umuntu utanareba n'amaso ngo umuntu ubonekeretse wagiye gucukumbura ugasanga rero inzitizi cyangwa ibintu bituma iyo ruswa ikirushaho kugaragara nuko bikigaragara ko hari ubumenyi buke mwishyirwa mu bikorwa si mu bikorwa remezo gusa ariko ni mu bintu byinshi ikindi cya kabiri nuko bikigaragara yuko hari amategeko n'amabwiriza ahari atubahirizwa mu nzego zose icyo nacyo ni icyo ngicyo ikindi cya gatatu ni noneho bwa bunyamwuga buri hehe mu mwuga yose abanyamwuga
bafite ubunyanga mugayo kugera ku kigero kiye inzego zabo ziri ubatitse ku buryo utabaye inyanga mugayo ahita agaragara agita agira ibyo akorerwa ku buryo yicara akavuga ati imbere yo kugira ngo mfate ruswa cyangwa nkore kino kintu nindamuka mfashwe mfite imyaka 30 ushobora kubuzwa gukora uwo mwuga imyaka yindi nsigaye yo gukora ibyo bintu birubahirizwa ko byanditse gusa ukumva rero ibyo bintu bitatu nibyo bihembera gabi ya ruswa igende igaragara hamwe ikagaragara cyane umwaka umwe ugasanga yagabanutse uwundi ugasanga byazamutse ugasanga bigenda bigira gutyo umuti wabyo rero mu byukuri ni inzego zose noneho cyane cyane iza leta zidushinzwe twese kureba yuko bya bindi bihari ari amabwiriza ari amategeko byubahirizwa noneho na za nzego zitabyubahirijwe nkibihinduke yuko birangirira muri raporo y'umugenzuzi mukuru gusa akabigaragaza umwaka umwe ugashira uwa kabiri ugakurikira uwa gatatu mbese ni habeho ingamba zo gufatira gahunda y'ibyo byose bitagenze neza cyane cyane mu rwego rw'ibyo ngibyo rutanga serivisi cyangwa mu bikorwa remezo genkeka yuko ari wo muti haba guhugurwa abantu bahugurwe byaba ari akazi gakorwa abantu batari mu mwuga cyangwa bawukora batawurimo bafite ibyo batubahirije cyangwa birengagije byose habe nko kuvuga ngo enough is enough icyo gihe nkeka yuko tuzaba turimo twubaka urwego rutuma umuntu mwiza umunyamwuga umuhanga uwukunda igihugu uwifuza yuko icyo kintu gicika umushyiriyeho urwego n'inzira imutandukanya na wawe ariko uyu munsi uko bimeze ari uwakoze neza n'uwakoze nabi bose bajya mu gatebo kamwe ntunabasha kumenya ngo ese ninde wabikoze mekanizimu zo gukora izo assessment umwiza n'umubi ngo bimutandukanye ziri hehe ibyo biramutse bishyizweho kandi hakagenzurwa ko byubahiriza nta kibuza nta shiti abantu bakora neza barahari kandi b'abanyarwanda banabishoboye noneho byakorwa kandi nabo ukabona yuko batewe iyo motivation n'iyo mekanizme ibiriho icekinga kandi ka balancinga yuko ibyifuzwa byose bishyirwa mu ngiro urakoze cyane Apollinaire twari tugarutse ku kintu kijyanye no gupiganira amasoko kuri internet umuntu agatanga dosiye akazategereza akazasubizwa bikanga bijya guhura neza na bwa buryo hari bamwe mu bo twagane turi buze ku wenda gukina iyo nkuru tuyumve bamwe bakavuga bati dutanga dosiye ikaba yafata n'amezi hari inkuru yaraye itambutse hano yabatanze dosiye yo kubona ibyangombwa imara amezi 8 barahimanye ugasanga henshi iyo dosiye bayitindije kugira ngo wa muntu aze kuvuga ati warubigarutse mu kanyira mu guti iyo ibyo umugati ubaye mutoya cyangwa ubaye mukeya abo ushaka ari benshi uryo ufite imbaraga ndagira ngo mutubwire niba na hano muri buno buryo bwo gupigana no masoko ya leta turacyabona ibikorwa bya leta byinshi bigiye bitandukanye ibitaro imihanda nayo mashanyarazi bidindira kugera ku baturage kandi mu byukuri ataruko amafaranga yabuze hari umwenjeneri umwe biherutse kuganira ambwira yuko hari igihe abayobozi babananiza kugira ngo babone ayo mafaranga uko kumunaniza no kumutindiriza iyo dosiye ntabwo bishobora kuba moteri ya ruswa urakoze Kevin kuri icyo kibazo cyiza mu mbashije ngira ngo ariko kugira ngo gisubize ndasa naho nsubira inyuma gatoya ngira ngo mwe mwari mukiri abana ariko kaza bade ngira ngo ibyo bihera byibuka muri za 1998 igihugu kikitangira kikiva muri jenoside yakorewe abatutsi gitangiye kwiyubaka hagiyeho ikintu bitaga National Tender Board National Tender Board cyari ikigo kirimo abakozi bashinzwe gutanga amasoko ya leta mu gihugu cyose abo bakozi bafite umuyobozi ubakuriye aribo ba za dosiye zose ariho ziza icyo gihe ruswa yari ku rwego rwo hejuru udashobora kumva kuko hari n'igihe watanga n'iyo dosiye nyine ugasanga bakayirigisa cyangwa se bakareba igiciro watanze bakagiha wa wundi bifuzaga nta n'uburyo bufite bwo kubikurikirana ngira ngo icyo gihe cyabayeho inzego zirabibona
zifata ibyemezo basanga koko ikigo kimwe ku rwego rw'igihugu kita n'imikorere nuko amakuru bagenda babona bitanose bitajyana igihugu mu nzira kifuza kiterambere ryihuse. Ikindi cyagaragaraga nyine kwari kudindiza n'imirimo kuko urumva iyo harimo n'izo za tekinike zishakishwamo ruswa ushaka wa wundi wawe n'isoko riratinda nabyo bikorwa byakagombye gukorerwa abanyarwanda ntibikorwa. Icyo gihe rero twakivuyemo habaho amavugururwa avugurura ibigo itegeko rijyanye no gutanga amasoko ya leta riravugururwa hajyaho RPPA cyangwa se Rwanda Public Procurement Authority iza ifite noneho iyo inshingano zo gukurikirana uko amasoko ya leta atangwa noneho ububasha barabumanura babujyana babugeza mu bigo bya bindi nyine bifite amasoko ya leta mu bifite iyo mishinga bifite budget. Nibyo twabayemo nabyo rero igihe kitari gito hari byiza byafashije kuko birumvikana amasoko kwa kudindira ntabwo byadindiye cyane ariko nanone ruswa ntabwo yagabanutse kuko twagiye tubibona nanone nka transparency tugenda twakira barwiyemezamirimo baza batugezaho ibibazo ariko kuko natajya mbivuga ubugezi raporo y'umugezi mukuru w'imari ya leta itugaragariza ibyuho abona nawe ntabwo avuga ngo ni ruswa ni ibyuho ibintu bitubahirijwe ariko noneho hakaba n'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha bantu benshi bari bashinzwe gucunga imari ya leta n'umutungo wa rubanda bakurikiranwa mu nkiko barafungwa abandi byabo bitezwa cyamunara ariko bitewe n'iki bitewe n'iyo ruswa cyane cyane bishingiye mu masoko ya leta. Leta rero yakomeje ireba nanone burya ruswa kugira ngo ibeho hari impamvu zitandukanye serivisi mbi ihembera ruswa iyo utanze dosiye cyangwa ushatse serivisi mu kigo cya leta iyo ariyo yose biba n'ibyo by'amasoko ya leta bakatinda ntibagusubize ni hahandi iyo umuntu ashaka uvuga ngo reka nce y'ubusamo mpure n'ushobora kumfasha nibyo byara ruswa. Ariko iyo leta igerageje kunoza imitangire ya serivisi cyane cyane ikagabanya guhura kutanga serivisi n'uyisaba ibyo bintu bifasha cyane cyane kugabanya icyuho cya ruswa. Niyo ikoranabuhanga rero niho riziramo mu by'ukuri ni umuti ufasha kugira ngo koko cya cyuho cyacyo gituma ushaka isoko n'utanga isoko bahure cyane cyane muri dosiye y'itangwa ry'isoko byaragabanutse cyangwa se kubera iryo koranabuhanga ry'umucyo e-procurement byatumye koko utanga dosiye atagiyongera noneho guhura kwikorera impapuro ngo azijyanye muri tenderbot cyangwa se mu kigo runaka gishinzwe gutanga amasoko ahubwo babikora bikoresha ikoranabuhanga. Ariko nanone n'ubwo ntabwo turagera aho twifuza kuko nubwo nyine tumaze muri urwo rugendo cyangwa se muri iyo ikoreshwa ry'ikoranabuhanga kugira ngo tutaramaramo igihe kinini haracyabonekamo ibyuho nabyo bigarukira kutanga cyangwa se gusabumitinga gupiganirwa isoko niho bigarukira kandi nk'uko tubizi ubundi imitangire y'amasoko ni urugendo ni process ni cycle ubundi bitangira iyo umuntu agitekereza umushinga uzakorwa ruswa igaragara ishobora kugaragarira hariya iyo mu igenamigambi by'itegurwa ry'ibikorwa ikigo runaka harimo n'ibizakorerwamo amasoko ya leta iyo bidakozwe ku buryo bunoze iyo bidakorewe mu mucyo iyo abagenerwabikorwa babandi nyine bagomba kubona umushinga batabigizemo uruhare iyo imiryango itegamiye kuri leta itabimenye itangazamakuru itabimenye ushobora gutegura isoko utekereza uzaripiganirwa yewe no ku buryo babandi bashobora kuripiganirwa babura uburyo babikora kubera ukuntu riziritse. Itegurwa rero ry'imishinga izakorwa ni hamwe n'icyo cyiciro cya mbere hagombye gufungwa kuzibwa icyuho kugira ngo koko n'uwabigerageza ntabibone ibyo nabyo bishobora gukorerwa mu ikoranabuhanga nanone harebwa niba koko ririya soko ryarateguwe rishingiye ku bikenewe kugira ngo twagarutse ku mibare itugaragariza bimwe mu bikorwa remezo byakozwe bitakoreshwa nuko nyine iryo genamigambi ritateguwe rishingiye ku bibazo bihari noneho iryo genamigambi igihe riteguwe itanga ry'isoko nako se
publish cyangwa se kumenyekanisha isoko uhamagara ba rwiyemezamirimo aho ngaho nabyo hari ibyo bisaba nanone iyo bidakozwe mu mucyo ngo byubahiriza amategeko nkuko kazabadi yabivuze kuko umugenzi w'imari ya leta akunda kubigaragaza iyo bitubahirije igihe cyagenwe iyo abapiganwe badahawe amakuru ngo bandikirwe ibyo byose nabyo havamo ibyuho bya ruswa noneho hakaba na cyagiye cyazadosi ikoranabuhanga rero dufite ubu ngubu rirafasha cyane cyane mu ipiganwa kuko iyo wohereje ukoresha ikoranabuhanga umenya ko dosiye yawe yagezeyo umenya ko uyakiriye n'abandi bantu bapiganwa nta gufungura bitazafungurwa mbere y'uko igihe kigera ariko muri uyu mwanya turacyafite icyuho cyane cyane kijyanye nuko iyo urangije gupiganwa ikigo mu bikorwa ry'iyo kontra niyo waritsindiye biracyakorwa dukoresha gakondo niko nabyita uko byahoze ugomba kuza ugasinya kontra n'ikigo cyatanze iryo soko ukabonana ugomba kohereza fakture ukaza ukagahura n'uzakwishyura ugomba haracyari bya byuho bituma ayo masoko cyangwa se izo mbaraga igihugu kiro gishyiramo tutaragera ku musaruro twifuza kandi kuko ariko nanone ntabwo twabaveba cyangwa tubaca intege n'urugendo tugashima yuko niyo ntambwe yo gukoresha ikoranabuhanga yatangiye ariko ngira ngo byaragize n'amahirwe muri iki cyumweru gishize hari inama yasesengura kuko u Rwanda imitangire y'amasoko ya leta ihagaze kimwe mu cyuho cyagaragaye nuko n'iryo koranabuhanga dufite tutari twarigeza ku ndunduro ngo rifunge neza cycle cyangwa se urugendo rukenerwa kugira ngo koko isoko rinoze ribe ryatangwa ku buryo bwa kinyamwuga kandi bifashe kurengera umutungo wa leta kuko ikiba kigamijwe muri iyi mitangire y'amasoko ku buryo bufunguye bice mu mucyo biha amahirwe cyane cyane rwiyemezamirimo ubishoboye kandi watanze igiciro cyiza bituma leta idacuruza ihomba bigatuma amafaranga ya leta akoreshwa neza kurusha iyo hajemo ibyo byuho bya ruswa yego nashakaga kongera ku byo mugenzi wanjye yaravuze cyane cyane wari watubajije ikibazo gikompara e-procurement n'ibihe byashize yego ubwo ni bwa buryo turi kwita gakondo yego kera wasangaga ibibazo bakunze kubaza bavuga ngo impapuro z'umuntu wapiganwaga wenda bazirigishije zivamo icyo ngicyo koko ntago zikigihari yego ariko iyo uganiriye n'abapiganira amasoko hari ibindi bakubwira uyu munsi kandi nabyo bikomeye nk'ibyo ngibyo kimwe muri byo gikunze kugaragara baravuga ariko ibyo nabyo biragoye kumenya ukuri kwabyo bimenywa nyine ariko nanone ikitavuzwe n'umuntu umwe ntabwo wavuga ngo nta gihari bavuga yuko iyi soko ryatangajwe rikagira itariki ntarengwa yo gutanga muri sisiteme hari igihe bavuga ngo barabiniga sisiteme igapfa mbere itabasha kohereza bya bintu bisobanuye ko naba koko ibyo bivugwa n'abapiganira amasoko bihari ya tariki nk'uko yanditswe yabaye published hakaba umuntu ubyohereza bikamunanira cyaba kikiri ikibazo gikomeye ikindi kibazo gihari ni cy'uko mu by'ukuri utanga isoko afite ububasha bwinshi gusumba uwupiganira isoko yego aha ngaha naho ndaguha urugero uzasanga amasoko amwe n'amwe bayashyira muri sisiteme adatanze ibisobanuro bitomoye bikwiriye kuri buri wese ku buryo abisoma akamenya neza yego icyo bivuze n'icyo yifuza sisiteme ugasanga banditsemo yuko upiganira isoko wese afite iminsi bakunze gutanga iminsi 14 mbere y'umunsi wo kudepoza kuba wanditsemo ibyo udasobanuye uhabwe n'ibisobanuro yego ariko hanagira ngo nkubwire experience y'abantu benshi muri iyi sisiteme ayo masoko yose ntabwo wa wundi watanze isoko ahabwa obligation n'igihe asubiriza bisobanuye ko ashobora gutegereza haburi iminsi ibiri cyangwa umunsi umwe bya bibazo byose byabajijwe ashobora gutanga ibisubizo kuri babandi ashaka
ariko abandi akabibaha ha buri minsi ibiri cyangwa bamwe baranabivuyemo bavuga bati iri soko kuko nasobanuje sinsobanurirwe ntago ngirifiteho intere kandi wanasoma n'igitabo kuko ukabona naba kuko bashaka gukorera mu mucyo muri accountability je wampaye ko ibibazo nagira kuri iri soko mbikubaza mu minsi itarenze 10 yego iminsi nibura 14 mbere yuko umunsi wo kudepoza ugerwaho ariko wowe ntago washyizeho umunsi uzasubiriza no kuvuga hari uwo gusubiza buri munsi umwe icyumweru kimwe cyangwa kanakwihorera kuko baravuga ngo ni uburenganzira bwe bwo so icyo gihe izo control zikorerwa he zikorwa nande zikorwa ryari icyo rero ni ikibazo gikomeye muri system ikindi bavuga yuko gihari nuko bavuga yuko iyo amasoko yamaze kuba exposed ni isaha yafunze bagakora kwa gufungura umuntu kabona babandi bose baje analyse ntabwo ikorwa na rwa rwego rw'isoko rwonyine hari centrale ngira ngo kontrolwa na RPPA ariko hariho na ryaso cya kigo cyatanze ryaso muri iyi minsi rero hari ikibazo cyuko usanga cya kigo gishobora gutanga kikanaliza isoko n'abandi bo kuri siyeje bakanaliza ukundi ndetse hagatangira no gutangira gushaka ba rwemeza mirimo babenta isinga uzasanga muri iyi minsi hari amasoko menshi atangwa muri notification iri primary hageraho batanga final notification ibyemezo bigahinduka ngo byaje ukundi aho naho hari ikibazo muri system kitarimo gukontrolingwa neza kuko bamwe yubaganirije bavuga yuko biba byatewe na siege siege ntago nzi neza internal uko bikora kuko imikoranire yabo ibyo ngibyo ni ibintu umuntu wenda yavuga ariko iki navuga ko ari ikintu gishya kitari kiriho mbere kuko cyavutse kubera yuko ya central controlling bo barareba kuko baba monitoring ibyo mukora byose n'ibyo mwashize iyo murimo mukorana narinzi nabo baba bakuri yabo mushobora rero gukora isoko muri hamupiganye kandi bo bareba kazawadi kariwe bari burihe ndetse bana mushatse na notify uyu nguyu kuko ari bwo rwandiko mushyiramo abandi hakavuka intambara bagatangira kwenyegeza wa wundi utaribonye kwa jubile kuko bakuriye ngira ngo aho twazasobanuza ngira ngo arapipi aho ngaho harimo ikibazo iyo uganirije ba rwemeza mirimo niho barimo babona ikibazo gikomeye cyane kandi niyo ugereranyije ya minsi yo kwanariza amasoko byajyaga bifata bisigaye biba byinshi gusumba aho ngaho hari n'amasoko asigaye agera no muri bwa bujurire ugasanga birangijwe kuko byagiye muri ya nuko uvuga ngo haza tenda komiti ebyiri iya RPPA wendi monitoringa ntabwo byemera kaza ntabwo byemera kuko ndatekereza hari uko amategeko yubatse Kevin ngira ngo n'abadukurikiye babyumva wenda uzatumira ba RPPA baze babisobanure neza ubwo namaze kubyumva kuko ndatekereza ko ikigo nicyo gifite ububasha bwo gutanga isoko RPPA kugeza ubu ngubu mu nshingano zayo ifite ububasha bwo kuza kureba niba isoko ryatanzwe neza niba hari abaca inyuma nkuko barwemeza mirimo babitekereza niba hari abaca inyuma muri RPPA bakongera nabo bagasa naho bashaka kujya kwefluensinga imitangire y'isoko byaba ari amakosa mu by'ukuri kuko ni hari ababivuga niyo mpamvu nanjye nabivuga kuko RPPA inshingano zayo ni oversight ni nayo mpamvu natangiye ntanga amateka y'igihe cya National Tender Board iyo niyo yabaga ifite ubwo burenganzira bwo gutanga isoko isoko rya WASAC isoko rya REG isoko rya minisiteri runaka byose bisantralizaho ariko kugira ngo akazi kagende neza ubu ngubu RPPA yo ntabwo ifite iyo mandate yo gutanga isoko keretse amasoko yayo ngira ngo ari mu nshingano zayo naho ahandi basaba icyo bashobora kuyisaba inama ubujyanama non objection igatanga inama ku isoko runaka ariko uri responsible kuko RPPA ngira ngo iri n'umwe mu nzego nanone abantu bitabaza ndabivuga kuko dufitanye imikoranire ya hafi iyo hagize ikibazo natwe tujya tubegera tukababwira tuti hari rwemeza birimo batugejeje ikibazo tukagenda tukaganira bakabikurikirana nk'abantu batari muri iryo soko nkatekereza ko rero wasanga ari kubera nyine ikoranabuhanga n'ikoranabuhanga riba rifunguye ariko ndatekereza ko batajya kwivanga mu mitangire y'isoko y'ikigo runaka
kandi bafite icyo ya oversight gusa icyo nagira ngo nongereho cyangwa se mvugeho ni ikoranabuhanga birumvikana ni cyari bishyashya yewe na traffic hari gihe dushaka kujya n'ikibazo cya internet barwemeza mirimo rugasanga rimwe na rimwe bahuye n'icyo kibazo kijyanye no nuko wenda internet agenda neza ugasanga wenda ugonzwe cyangwa se igihe kikugereyeho utarashobora gusaba umitingo ngira ngo ibyo byose baba bakwiye kubyigaho bakavuga ngo niba koko atari bitamuturutseho we yakoze ibyo agomba gukora ariko ugasanga n'ikoranabuhanga ridakoze kandi ari ibintu bizwi ku rwego rw'igihugu bijya bibaho no gutanga imisoro bijya bibaho ugashaka gutanga umusoro ugasanga system ntabwo iri gukora neza ngira ngo abo bireba ngira ngo icyo twakwifuza ni uko iyo serivisi bagomba gutanga cyane cyane amakuru bayatangira ku gihe nkemeranya na Kazawadi kuko hari n'ubushakashatsi twakoze mu bufatanye n'inzego zitandukanye harimo n'urwego rw'aba engineers tureba ruswa imiterere y'amasoko mu bikorwa remezo byagaragaye ko barwemeza mirimo binubira ko utanga isoko ari ufite ijambo rikomeye kandi ni service uratanga amafaranga yawe uratanga ubwenge bwawe ukamuha iyo product nawe ukakwishyura ubundi bakwiye kubamo uburyo bwo kuganira no kumvikana cyane cyane hari ikintu mudahurijemo nibyo rero aho ngaho nicyo ntekereza ko gutanga amakuru ni inshingano z'ikigo kiriho gitanga isoko ntabwo bagombye kubigira nk'aho ari feva bagombye nabo kugira izo nshingano n'igihe bagomba gutangira ayo makuru kugira ngo koko barwemeza mirimo babone nabo serivisi ingana kandi bashoboye no gupiganirwa ku buryo bungana Kazaho urabona ino gahunda ya integrated pact cyangwa se buno buryo bwo kunoza imikorere n'imitunganyirize y'ano masoko ya leta by'umwihariko mikorwa remezo iraza gufasha iki ba rwiyemezamirimo kugira ngo izo mbogamizi zize kuva muraza gukora ubuvugizi gute kugira ngo icyo kibazo kize kuba cyamenyekana harebwe uburyo nacyo cyakosorwa urakoze cyane Kevin integrated pact cya mbere no mu Rwanda ntago ziza ari ubwa mbere ntabwo ari ikintu gishya ndibaza yuko hari pilot twakoranye na Transparency International muri za 2014 gutyo 2014 yego tudushaka kureba ese birakunda icyambere rero gihe cyo nshaka gushimangira muri bya bindi bitatu nahereyeho ubushobozi buke kutubahiriza amategeko n'abantu bwabo kutamenya indangagaciro z'umwuga barimo ntabwo ari umuntu ukontorora uwundi ahubwo ni inzego zikontorora abantu bari muri za nzego iki rero kirasaba imikoranire y'inzego Transparency International ifite imikoranire n'inzego za zitanga amasoko ifite imikoranire n'inzego z'ubugenzacyaha ngira ngo n'ubushinjacyaha ifite imikoranire na Ombudsman ni ukuvuga ngo nabo ntabwo ari bo bonyine bakeneye yuko n'izindi nzego nazo zitangira kugira aha ndashaka kuvuga professional bodies buriya ni byiza yuko u Rwanda aho tugeze buri mwuga nibura ufite urwego rugenga b'abanyamwuga bawuri izo nzego nazo nizizanwe on board ndetse zinahabwe inshingano zo gukurikirana ba bantu bo muri wa mwuga batubahiriza inshingano zabo z'umwuga kubasaba icyo gihe umuntu wese azisanga yuko nta uri hejuru y'urwego kandi nihavuka ikibazo wowe bakubwiye bati umunyamakuru wabukoze ariko ntabwo wabukoze ukurikije umwuga bazaba bakubaza bagufatanyije na rwa rwego rugushinzwe umwenjeniyeri nabikora nicyo kimwe muko ntabure nabikora nicyo kimwe mu batanga amasoko nabikora nicyo kimwe izo nzego rero nihabaho imikoranire y'inzego nidushyira imbaraga mu gukoresha inzego gusumba gukoresha abantu kuko jyewe nicara kuri iyi ntebe ariko ejo nzaba ntayiriho ariko mu gihe kuko iyi ntebe ni intebe ya rubanda ni intebe y'igihugu n'abanyiriho aho ndi hose amateka azasesinga igihe nari nyiriho nakoze iki ndetse n'aya makuru agasangizwa n'abandi n'abato baza bakareba bati Kazawadi igihe yari ari aha ngaha cyangwa yakoraga ibi yabikoze gutya iyo niyo history memory rero
ntago ishingirwa ku muntu kuko jyewe nk'umuntu mu buzima bwanjye hari ibyo nzabaho ntanashaka yuko byanamenyeka ariko muri institutional memory bazareba ibintu bibi cyane kurusha mu gihe bashaka kwigisha abandi bakavuga nyamuneka nimugerageze mutaba nka kanaka n'umuntu n'uwinjira n'umwuga wumve yuko ufite urwego utinya gusumba yuko ubaho ufite umuntu utinya ho kugira ngo ubutinye umuntu nibura atinya urwego yuko rwashobora kukwandagaza cyangwa rukakwambura bwa umuntu bwawe na integrity ndetse ugasanga umuntu uhinduwe ikintu kandi atari ariyo ndangagaciro yari kwiriye kubihari icyo gihe rero nge numva bizoroha muri uko kurwanya ruswa kandi kugirwa ngo bigerweho birasaba nyine gushyira imbaraga muri kwa kubahiriza ya mategeko buriya ntushobora kumenya ko itegeko rifite ibibazo utatangiye kuryi implementing ntushobora kumenya ko amabwiriza abangamye utayashyize mu bikorwa ariko kuyashyiraho gusukuzuza kabati ukavuga ngo dufite amategeko kandi tutayakoresha mu byukuri ntago bikwiriye kandi jyewe nemeza neza yuko mu gihe iyo mikoranire yabije ibibazo byinshi bizakemuka kandi iterambere mu bikorwa remezo naryo rizigaragaza mbere yuko tujya ku bibazo bya nyuma by'abatumirwa hari bamwe benshi bagiye bahamagara kuri iyo nimero ndetse abandi bayorezaho ubutumwa bugufi kuri SMS ndetse no kuri nimero yacu ya WhatsApp reka tubicishemo amaso kugira ngo hagire n'abataza kuvuga yuko twabirengagije uyagize ati ndabasuhuje cyane gukorera mu mucyo ni byiza gusa twabasaba ko hari abantu bize kubaka kandi babishoboye mwabafasha iki nabo kugira ngo batazicuza impamvu babigiyemo niko wabivuga ntabwo yigeze ashyiraho amazina ye uyu yavuze ati ikimenyane kigaragara mu gupiganirwa amasoko rwose kirigaragaza uyu yavuze ati mwiriwe nitwa Eric mwadufashe mukaduha nimero z'umutumirwa tukamubaza ko duhamagara nibikunde ngo biterwa nuko telefone ibiyo abantu benshi uyasti mudufashe mwadufashije mukaduha nimero y'uwadufasha kudushyira mu rugaga rw'abubatsi ngo nabonye mu rugaga rufite email na website aho bashobora kujya mu rugaga muri iki gihe nabyo bikorwa online kubera umuntu yaba ari umuntu wize diplome AE yaba ari wize AD yaba ari n'ufite A0 hari email ntago nayiteguye ariko iyo umuntu agiye kuri website ariyo www.engineersrwanda.rw akurikiza amabwiriza kandi nibaza yuko byoroshye kuba byashobora ku yego ubwo bagiye kuri iyo website baraza kubisangaho byose na nimero bashobora kuba babaza ibisobanuro nazo nazibonyeho ubwo yaravuga ati mwiriwe neza ndagira ngo rwose mbashimire ku bw'iki kiganiro gusa ruswa mu masoko ya leta ho irigaragaza cyane uyu yavuze ati mwiriwe nge ndi irubavu nagira ngo mbabwire yuko mu mitangire y'amasoko ya leta ruswa irimo ndetse cyane katwumve uyu ku murongo wa telefone BTN hano wi aragiye bari benshi ku murongo barimo bawubyiganaho kandi dore igihe kiragiye ati mwiriwe neza nitwa ukwishaka merere Kicukiro mu Gatenga nabazaga ngo mbese kujya mu rugaga bisaba iki ku muntu wize ubwubatsi ubwo nawe arajya kuri iyo website y'eshatu akadomo engineers Rwanda akadomo rwa hanyuma ibisobanuro byose araza kubisangaho uyavuze ati nitwa kura dusenge Dieudonné n'ukuri iki kiganiro mukizaniye igihe gusa ruswa igaragara mu myubakire yo sinzi niba izanacika uyu niko abibona yaravuga ati mwiriwe neza nitwa baributsa nagira ngo mbaze mwebwe murabona iyi ruswa iri mu myubakire izacika itati namwe ni murebe ukuntu utujagari turi kugenda tugira hirya no hino ibyo ngibyo biterwa n'abayobozi uyati mu gihe tugifite ruswa imyubakire yacu ntabwo izagenda neza hirya no hino abayobozi bambura ba rwiyemezamirimo ati n'ikindi no kugira ngo uzabone iryo soko nabwo bisaba yuko ubanza gutanga iyo ruswa ubutumwa ni bwinshi kuko dufite ubutumwa 47 ntabwo bwose twabusoma n'abahamagaye no kuri WhatsApp ariko turimo turagana ku musozo turi minota yacu irarangiye kandi harimo ikindi kiganiro kambanze numva uyu BTN hano
na wavuyeho ndagira ngo turimo tugana ku musozo Apollinaire mubona ibi iki kibazo cyaruzwa imbogamizi gifite wenda amasaha yamaze kudufata mu iterambere ry'igihugu no mu iryo terambere ry'ibikorwa remezo kuko hari igihe niyo ruswizamo ugasanga umuhanda urubatswe ariko ugasenyuka batarawuta kugira ngo navuga mu magambo magufi kugira ngo duce ruswa biba mu buzima busanzwe muri serivisi umuturage ashaka biba no mu bikorwa remezo gukorera mu mucyo guha uruhare abaturage bakamenya biriya bintu biriho bikorwa nicyo gisubizo cya mbere ni nacyo turiho twifuza cyangwa tugerageza gushyira mu bikorwa dushyiraho kiriya gihango cy'ubunyangamugayo integrity pact ikifasha no kugira ngo koko iyo mitangire y'isoko rya leta ikorwe biciye mu mucyo uruhare rw'umuturage ni ngombwa abatanga amasoko inzego za leta zishinzwe gutanga amasoko ikintu gikenewe ni bagaragaza iryo soko barigaragaza hakiri kare mu cyongereza babyita open contracting nibafungure ku buryo nta muntu ubona aho icyuho cy'uko yajya kwihererana ubundi kandi niyo yanabikora haba n'abandi bashobora gutanga amakuru kugira ngo koko icyaha gikumirwe kitarakorwa transparency rero turahari dufite imishinga myinshi itandukanye harimo n'uyu mushinga w'igihango cy'ubunyangamugayo twishimira ko hari n'inzego zatangiye kubishyira mu bikorwa hari umushinga urushyirwa mu bikorwa n'ababiligi bafatanije na Roda na Minefra hari uturere bariho turiho duhugura kugira ngo bashyire mu bikorwa icyo gihango cy'ubunyangamugayo ariko hari n'ibindi bitekerezo dufite twifuza gushyira mu bikorwa kugira ngo umuturage we nyir'umugenerwa bikorwa agira amakuru abe yanayatanga bitera ubwoba wawe ushaka gusaba ruswa cyangwa ushaka kwihisha ubumenyi buke bw'umuturage kugira ngo abone indonke zishingiye ku masoko yego abahamagara bakomeje kwiyongera ariko kaza wadi turimo tugenda tugana ku musozo kino kuno kwezi mufite kuva ku itariki yenye kugera kuri 15 nibyo ni ukwezi kwa gatatu kose yego hanyuma ibikorwa mufitemo ni ibihe mbonye hari umbaje ati hari uwari wanditse mu butumwa avuga ati bagerageze bongera ubukangurambaga abenjeniri b'abakobwa nabo baboneke cyangwa se b'igitsina gore tugana ku musozo ibikorwa mufitemo ni ibihe dufite iki ngiki cyo kuza hano cyari kimwe yego itariki 9 tuzajya ku ishuri rya Gashora twakoranye abana b'abakobwa bateguye imivugo cyangwa poems yego mu cyongereza zishishikariza abana b'abakobwa ndetse n'uruhare rwabo muri science and technology iyo mivugo ndibaza yuko hazahembwa cyangwa appreciation urugaga ntoya yashoboye izaha abana batatu bazaba bakoze iyo mivugo myiza kandi iyo mivugo tuzayipostinga kuri media na website yacu bijye muri records ariko icyakarusho tuzanazoherereza muri UNESCO no muri World Federation of Engineering Organization bisobanuye yuko kuri abo bana nabo ni motivation ikindi buri iyo umuntu yagize ikintu ategura agatanga message ni bimwe muri bya bindi bituma n'abandi bayumvise yumva koko nanjye nashobora kugerageza ikindi dufite ku itariki 11 dufite ikiganiro cy'amasaha abiri kuri ni webinar ariko kizafungurwa na Deputy Director General wa UNESCO umudamu witwa Dr. Shamira ndetse hazaba harimo n'intumwa ya African Union ishinzwe science natural sciences na technology nawe azagira ijambo ariko twatumiyemo abafite ubuhanga n'ubunararibonye bwo kugira ngo baduhe ubutumwa bwo kwigisha ese umwuga wacu uzakorwa gute title y'icyo kiganiro yitwa Engineering Integrity and Innovation in Building Health Planet ubwo rero ibyo ngibyo dufite aba experts muri wo kuva Malaysia kuva Paris kuva muri African Union Apollinaire mupiganye nawe afite ikiganiro nk'iki twagize hano ariko azabasobanura mu buryo bwimbitse Integrity Pact niki ese yazite nk'igisubizo dufite uwundi muyobozi w'umunyazimbabwe nawe uzabasobanura uruhare rwa engineer muri ibi byose
bwo kubaka isi ibereye bose hakoreshejwe engineering byakorwa bite umu engineer arasabwa iki icyo rero nabifuriza cyangwa nabakangurira ni kugira ngo bazakurikire link twarazisohoye muri social media ngira ngo nange nashobora kuzitanga numero zanjye nshobora kuzitanga kugira ngo abakenera ibisobanuro kuri details zo kugira ngo bakurikire iyo webinar yo ku itariki 11 numva nta kibazo wazibaha icyo twifuza nzibaye hano kuri televiziyo yego zibaye ubwo ino nimero y'ikigo nimwongere kuyamagara muhita impamagara ya kubigendanya ariko n'igikorwa cyo kuri tariki 11 yego nimero kubwo nababa engineer bose baze kuboneraho cyangwa se bamwe bize ubwubatsi ni 07 788 384 07 788 384 iyo nimero muyihamagare ku kijyanye n'icyo gikorwa ndetse ku kijyanye n'icyabenjeniyeri bashaka kujya mu rugagabo murajya kuri w3@engineersrwanda.rw bashobora kunyandikira kuri iyo nomero kuri WhatsApp nibwo byoroshye gusubiza no gutanga link z'icyo kiganiro yego rwose naba bakiri guhamagara bahite bahamagara kuri ino nimero ya Kazawadi hanyuma abaye ibisobanuro byose birambuye hanyuma turi kugana ku musozo Transparency twamaze kubona yuko mu mutumwa hano benshi bavuga yuko bahura n'icyo kibazo nyeka ko hirya no hino mu gihugu kuri ibiro bya buri karere hariyo ishami rya Transparency n'ahandi henshi hatandukanye ndetse na nimero ya telefoni bashobora kuba babariza ibindi bisobanuro birambuye mu masaha y'akazi bahamagara 2641 ni telefoni itishyurwa ariko hari ikibazo cyihutirwa nanjye ubwo nabaha telefone yanjye 07 788 390 5 6 hari ikibazo ugusabye ruswa cyangwa se hari serivisi runaka kubera ubona hishe n'ikibazo cya ruswa bigakorwa mu masaha atari ay'akazi mwampamagara nanjye ubwo nanjye nabafasha mu buryo bwihuse ariko mu gihe cy'akazi mwahamagara 2641 ni kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu saa 2 kugeza saa 10 yego hanyuma reka nshimire mwebwe mwese mwari mudukurikiye yaba boheje ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ndetse n'abahamagaye abo tutakiye n'abo tudasomeye ubutumwa ntabwo ari uko rwose twari tubyanze ariko turabashimiye ko mwabanye natwe muri iki kiganiro nshimire bwana Apollinaire Mupiganyi wari waturutse muri Transparency International ishami ry'u Rwanda mwakoze kwitabira iki kiganiro mwakoze Kevin ndetse na Papias Kazawadi namwe mwakoze kwitabira kino kiganiro ro kandi gutaha nitubakira nabwo twizere ko tuzababona ndahari bese kabisa nayo makuru buduha yo muri RPPA Apollinaire ambwiye ati muzakurikirana nimumenye icyo kibazo niba koko gihari ubwo tuzabikurikirana nitubakenera twizeye ko tuzababona ndabashimiye nshimira cyane na Ntwari Trésor twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma mukomeze kugira ibihe byiza abari n'abategarugori ejo ni umunsi wanyu muzawiziza ariko munazirikana gutera imbere ndetse no kwirinda icyorezo cya COVID-19 mwakoze mukomeze kugira ibihe byiza.